hanyuma tukavuga kuri Ani Elijah tayizamu tayizamu amaze kugera muri camp ageze ku mugoroba ariko yayirayemo na unyana bejezi yambaye umwenda uri ukirango cya equipe nationale ntabwo ari amagambo noneho n'umwenda arawambaye awambaye nabonye n'agafoto amafoto rwose bo postinga ngo ati arahari ari gusa amakuru hari tutabona gihamya ko ari ku federation anta ndetse na nawe kazungu federation irinze kugira ikintu na kimwe ivuga kuri ibintu bya ija kubera iki ni n'amakosa akomeye ahubwo nge ifite rwafite itagira iki itasobanura kubura abantu mu rujijo cyambere cyo nihamagara abakinnyi yahamagawe bati yavuye ntabwo azagaruka yavuye mu iherero yawugarutsemo kugeza ubu ko ntacyo ifite rwafite icyambere cyo nihamagara abakinnyi mu zabarindwi mutoze ahamagaye bara twagiye ira listi dusanzwe dufite yayijeho havugwa byinshi kwazaza muri national tugiye kubona tubonaje muri camp tubona vuyemo none yagarutse federation nta jambo narimo iravuga kuri uno musore yarukuyeho kuko no kamarada agomba kugira federation imeze nk'iri kutwubikira iri kutwumva imeze nk'iri kugira ngo yumve ibituvamo dushaka kuvuga ibikumva none ngo yavuye muri camp narase kibira cyane gukindamo kuko niyo ku niyo guteza impuha no gutuma abantu bavuga ibyo bishaje kandi hari inzego zagombye kugira icyo zibivugaho na amakosa mbara kuri federation kuko ekipe ni yacureka niyo barakuvuga ngo umwataka rutayizamu hane rijya ukomoka muri Nigeria yahawe n'igihugu azana ikintu ikipe y'igihugu ni mubishyira hagaragara ava n'iki kintu niyo wabo babimenye yuko azakina u Rwanda ubwo rero Ferwafa gahunda y'abakinnyi rero bandi bakina hanze uko bazagenda bagera muri camp iteye ku buryo bukurikira Sibomana Patrick Papi azaza umusibejo ubuntu babone kwa gatanu kuri 2024 championnat Ntwari Fiacre warabikinnye match na Mamelodi bakanganya kimwe kimwe Ntwari Fiacre azamo n'icyo ngiye sigabanza maraki ako sinze uramuntu mu postinze n'ubwanire kuri Twitter avuga ngo big save ni Thomas Murambo Thomas Murambo yavuze ngo big save Ntwari kuri Twitter nabikunze rafiki yako muzi kazungu namuona Ani Elijah muri masita Thomas Murambo ni umunyamakuru ukomeye cyane ya posi labati save ukoze ntibaho mu myaka irenga 20 yatangiye muri Crosspa Sport ari umusore muto cyane nibuka ko Mariam Shaka Clever ariwe mukundaga cyane Thomas Murambo akiri muto Thomas Murambo ni witwa Robert Marawa niyo bakuna gukomentinga mbyibuka muri 2010 dukunda kureba kuri DSTV kuri Super Sport bari abanyamakuru bakunzwe cyane ariko Murambo n'ubu ngo aracyakora Marawa yaje kuza nk'ubivuyemo kuri agakora kuri Super Sport yagiye mu bindi gira ngo ariko Thomas Murambo yayikurikirana garanje aravuga ati big save ntwari ati kipi uje mu kigero byibura Mamelodi kuba yamutekerezaho nubwo nanjye ntaramukuraho amaso Mamelodi aranayizonga cyane ruga ko bigeze no kuyikoramo mu gikombe cy'igihugu nubwo ntaramukuraho amaso yakuyemo penalty zigera muri zona kwa peri ikomeye ikwiriye kugira abakinnyi bakomeye n'abanyarwanda bakomeye niba uzashaka abanyamahanga bakomeye bahembwa menshi ayahembwa hariya ngo yamuhemba hanyuma ikipe yava muri APR ajya mu kipe ikomeye kurusha TX Galaxy mu gihe ikipe yabageze mu matsinda sindamukuraho amaso nanjye keretse wabyanze kavuga ati nashashaje ariko ntumbwire ngo Pierre ngo aharwaniye umwanya na oya ntabwo kubeshyana urashaka kubaka ikipe ikomeye muri Afurika ugomba urabona Mamelodi abene igihugu barapakiye babahanga ku buryo niyo yakiri idafite abanyamahanga yatsinda abene igihugu bayo barakomeye shaka kubikora nka Bayern ikagira Bayern ibikomeye kubene igihugu abadage beza bagomba kubikora n'abanyamahanga bakomeye ibyo bintu byo mugomba kubihuza ibiganiro bya police yewe ndavuga mu police yewe ndabona yewe kumukinnyi umukinnyi utaravukiye mu Rwanda utazi ikinyarwanda tugiye guha ku represent igihugu njyewe ntabwo nabonaga ko anerije cyari cyo gihe nari nkene wenda anerije si ukuvuga ko ari mubi si ukuvuga ko wenda ari mubi ariko ku rwego rwo kureperezanta igihugu ari umunyanigeria nubwo ni umunyanigeria duhaye ububasha bwo gukinira igihugu cy'u Rwanda njye mbona kitari iki gihe nari nkeneye nk'indi sezo muri Rwanda Premier League yo kumureba itari imwe nk'ebyiri akanyemeza ko ari umukinnyi ukomeye kuko ntabwo njyewe evaluation ye yo kugira ngo anta twe twashidikanya kandi tuvuga tuti Erija sezo ya mbere twanashidikanya ko yaza muri Rayon Sport akaba yayibera umwataka mwiza cyangwa aperi uwo murongo turimo rwose twese
ubu mukinyi rero utudukishidikanya ko yaza muri APR na Real akiyempuza akayitsindira bitega kayibera rutayizamu mwiza ntabwo ari cyo gice cyo kuba twaze tumufata wagiye mbavuye kubera seze imwe twaretse muri bugesera ku cyago 15 none se tima nkwibarize ntacyo bitwaye nta kontra giye gusinya ndashaka no gukina nkuko tuzi na bagohuse bagohuna basekwe ibyo rero nibyo byo kwidikiriza ibyo kwicisha amazi byo kwisuzuma impamvu rero uzimpamvu yabyo nibyo nge nagarutse igihugu urakize ministeri ya Ferwa firavuga ngo tubahaye ububasha mushaka abakinnyi ariko abakinnyi tubemerera n'abakinnyi bwemera double nationalité ariko batadusaba n'igikoroto cy'atanu bageze kuri onana onana aravuga ati ngiyewe kugira ngo mpebe 70 by'idolari kubera ko dukena abantu b'ubuntu hitima nge nemera ko aniye rije ari hejuru ya shuti hejuru ya mugenzi bienveni hejuru ya abataka bose dufite n'abari hanze tutazi nemeranywa nawe ko aniye rije siwe twari dukeneye icyo gisubizo ariko kubera ko dufite ukeneye abantu b'ubuntu hitima aho kugira ngo ncungire kuri inosa rwose shuti namena mu aniye rije nibyanga inosezo kanyizo Indi sezon zamene mundi ministeri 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 miragendera wenda ni kibazo cy'amafaranga ifite muri ibi bihe yego nabyo wenda sinzi ejo niba mutara nabivuzeho twabigarutse ko yatereranye ikipe ya handball kanyizo rwose yabigarutse ikipe ya handball kwa mwana nabigarutse none byiza muzi kibazo tugeze kuvuga ko na Ferwafa ubwayo irimo ariyo iri kwishakira amafaranga yo gukoresha kampu yo deni rya amafaranga menshi miliyari irenga eh ministeri ibereye mu kirwa yego ruba ngo ministeri arukuntu ngo nyine nta amafaranga ngo gifite kubera sinzi nta gisora amafaranga nyine niba ari bije bayigabanyirije niba byaragenze cyangwa bije rarangiye ikiza nuko ari izindi gahunda nuko leta cyangwa kuba ari izindi gahunda za leta ziri zihare nibyo nuko ama leta waba uri hoteli waba uri iki amafaranga leta gufiti ashobora gutinda ariko leta ntabwo igiye barabishyura rwose barayishyura amafaranga barayishyura shore kuba yarababwiye ngo mushaka umukinyi wenda uca amafaranga iyo bababwiye ubuntu kubera ko wenda bahuje ko n'amafaranga abakinyi b'ubuntu ariko hari ikintu wabirengagije iyo wabwiye umuntu gutyo uba hari ukuntu ikipe y'igihugu wayiridikije wayisuzuguye wayicishije amazi umukinyi udasaba amafaranga nawe uramwumva nyine n'umukinyi na Peter ntiyasabaga Belvoir none se ndoyasaba ninde Adam ziwe yayasaba wowe nawe yasaba ariko waya gusaba nawe nuko yizeye akomeye Erija rero reka wenda agende kuko nana dutsindira tuzishima tuzaserebura ariko ngiye ku giti cyanjye nabonaga iki gitari cyo gihe ngo ntiturizera ko ari umukinyi ukomeye kuko niyo urebye profile ye ubona uretse muri bugesera wenda tsinze ibitego 15 harahana imbere yaho muri Nigeria kinyeseze eshatu tsinze ibitego bitatu ngaho imaje urumva izo statistics ze ni ziteri munge ikindi kintu bakwibaza steri munge ataka mwiza azajya muri bugesera ashaka kuza gaca muri bugesera ndakaba mwiza biro cyo mwiza ufite imibare myiza azajya mu makipe akomeye uko abazwi havuye cyo ashaka kuvuga bitewe n'ikipe avuyemo ajya mu makipe akomeye akwanta ibintu bya scouting nyina makepe yacu tuzajya no mwanya kubiganira buriya namenye ko muri ibintu bihugu bya za Nigeria habatara nyinshi cyane siko muri za rivers za Enugu Rangers za Nyimba ubusanga nk'amafaranga nyine amakipe ahemba uzi kusanga za pen na za rio zibarusha guhemba kure ijana ku ijana bakirisha bane yugo ijana ku ijana ariko none za rio rero baba vize iburayi ariko uzi kibazo hano kiri hari abakinyi ushobora gukura mu kazana umukinyi mutoya mwizuriyo ntushaka gutekereza mu Rwanda okay umutoya abatekereza iburayi ariko ushobora kubona 2027 yego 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 ikizere cye cyo kugira iburayi gikeya ukaba wamuzana ari mwiza niyo mpamvu ngo aba scout waramutse wabyinjiye mu kabati ngiye Nigeria ukamubwira uti nzaguha ibi nzakwishyurira inzu nzaguha rekrutoma twebwe turacyatanga rekrutoma kandi ntibanatanga rekrutoma nzaguhemba yangaye ntabwo wabura abakinnyi abakinnyi beza waruzikora wari yavuye mu kicuru cya gatatu wasanga araza akacenga agatsinda uyu Erija wasanga avuye mu cya kane yakinaga mu cya mbere buri abakinnyi b'icyiciro cya mbere Nigeria bakomeye gusa nanone ntibemera kuza muri akarere kuba yahawe umwambaro w'igihugu twebwe umukinnyi ahawe umwambaro w'igihugu ntabwo tujya kontre kuko twebwe dukigikira igihugu ko gikina kigatsinda twebwe dukunda amavubi nk'abanyarwanda na Erija tuzamushyigikira
nkundi wese uzanahabwa nubwo burubasha bwo gukina ikipe y'igihugu ariko ntibyatuma abantu nyine batagira impungenge batanibaza impamvu ari uhawe nyine uwo mwanya.